Nikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe nanjye Natasha Kiza, nizera yuko muri kugira ibihe byiza aho muherereye hose. Nshimira abantu bose bakoze subscribe kuri channel yacu, ndetse niba nawe utari wayikora wibuke udusange kuri iyi channel yacu, kore like, share ndetse usigire comments. Ndabanza nsuhuze kandi umuntu witwa Dani aho uherereye hose, ndagusuhuje kandi gushimira kuba watwandikiye. Hari umuntu wasize comment abaza ati ni ryari umuntu amenya yuko ari tayari kuba yakwinjira mu mubano. Iki ni ikintu muri makeya buri muntu wese yakagombye kwibaza mbere yuko afata umwanzuro wo gukundana cyangwa se wo gushyira umuntu mu mago. Ni decision burya iba itoroshye, ariko iyo washishoje neza kandi wamaje kwimenya ndetse no kumenya uwo muntu, biragufasha cyane mu kuba waseruka neza. Umuntu ashobora kuvuga ko hageze kujya muri relationship igihe amaze kumenya neza uwo muntu, amwizeye, yumva bafite indangagaciro zihuje kandi bombi bafite ubushake bwo kubaka umubano ufite intego. Ntago biterwa n'igihe bamaze bavugana gusa, ahubwo biterwa nuko bumvikana kandi bumva biteguye kubakira ku mugozi umwe. Ndumva aricyo kintu muri makeya nasubiza uyu muntu wambajije, kandi nizera yuko bishobora kuba bigufunguye amaso kuba wakwirukanka gusa inyuma y'umuntu utabanje kumenya ko muhuje intego zimwe, utabanje kumenya yuko mufite indangagaciro zimwe, utazi niba ashaka kubaka cyangwa se adashaka kubaka, niba ashaka kujya muri relationship cyangwa se atabishaka. Hari abantu burya bahatirwa kuba bakwinjira mu bintu batari tayari. So nukubanza ukamenya uwo muntu, ukamunonosora, donc ukamwigaho nkuko nashobora kuba ari kukwigaho, kuko burya urukundo ntabwo ruba ku ruhande rumwe, ni mwembi mukora kugira ngo muhurize ahantu hamwe, kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi nimwubaka cyangwa se muri kumwe utazisanga uri umwe cyangwa se uhagaze nk'igiti kimwe mu ishyamba kidafite ibindi biri iruhande. So nicyo kintu nagusubiza, no gushishoza ukareba mbere yuko ufata umwanzuro. Nizere yuko iyi video ikunyuze kandi turi kumwe nawe. Niba ufite ikindi kibazo ushaka kumbaza, wibuke ugisiga aho ngaho muri comment. Turi kumwe rero, Imana ibakomeze cyane aho muri hose. Ciao, bye bye.